ubuzima Imana igusaba kugira ngo wemere ibyo ugirirwa byose. Hari Imana itagukiza ibibazo urimo kugira ngo tegereza n'inzira ibyo gusaba ni kimwe. Emera ibyo ugirirwa byose. Niba kutuka emera, niba gusuzugura emera. Hari Imana igusaba kwemera gusohoza, hari Imana igusaba kwemera kuba mu bushomeri, hari Imana igusaba kwemera kuba mu nzara, hari Imana igusaba kwemera kuba mu gisuzuguriro, hari Imana igusaba kwemera. Umuhanuzi Yeremiya aravuga ngo induru yumvikaniye Yama, avuga ko uri umudamu Rasheli ko abana be bazicwa. Ariko Rasheli mu gihe yabyaraga ntabwo yigeze asubira inyuma ngo ajye kora mu buhanuzi, ajye kora mu byanditswe amenye ibizaba ku rubyaro rwiwe. Yabyaye abana byahanuwe ko bazicwa, ariko we ntabwo yigeze abimengeraho irindi kosa cyangwa se izindi ntege nke zo kubaho ataganira n'Imana. Iyo ubaho utaganira n'Imana ntumenye ugenda kubaho, ntumenye ibizakubaho, ntumenye ibigutegereje mu nzira. Ariko Yosefu na Mariya baganiraga n'Imana, bari barize kuvugana n'Imana, bari bafitanye komunikasiyo n'Imana. Ubwo bari bari aho ngaho, Herode agitangira gucura imigambi yo kwica abana, marayika w'Imana yaramaze kumanuka, yaje kuganira na Yosefu, haguruka ufate umwana na nyina ubajyane muri Egiputa kuko Herode ashaka kubica. ubuzima bwawe bwari bwarahagaze, ubwenge bwari bwaragiye, nta bitekerezo bizima yari afite, nta mushinga n'umwe, nta poroje n'imwe, nta mariage yashoboraga gutegura, nta mwana yashoboraga